Inshuti zanjye, mwongeye kwirirwa cyane. Ni Clemence n'ubundi tugiye kubana. Uyu munsi ndabagezaho uko dukora jus yitwa red smoothie. Turakoresha ibi bikurikira: turakoresha ibinyomoro 5, turakoresha inanasi igice et demi, turakoresha amata y'Inyange 500 millilitres. Ukareba ko baguhaye amata ataraba expiré, ukareba itariki yayo, murabibona ko azarangira 2025. Turakoresha imineke 2 nk'ibisanzwe. Rero kugira ngo dutangire gahunda yacu, tugiye kubanza dukaraba intoki neza, ubundi duze dukate igice cy'inanasi, ibinyomoro tubikorere isuku tubyoze, umuneke, ubundi dukore jus iryoshye cyane. Bisanzwe tugiye gukaraba intoki, dukarabe intoki tuzikorere isuku kugira ngo dutegure imbuto bimeze neza. Imbuto zose turazoza, tuzoze neza. Turoza ibinyomoro, byoze, gukoresha bifite isuku, turabyoza utunyomoro twiza tw'utunyarwanda. Turaza twoza n'inanasi neza. Twarangije kuzoza, ubu tugiye gukata inanasi. Turakata ½ nicyo turi bukoreshe. Jus tugiye gukora irahiye pe, irahiye cyane. Turakoresha igice, turayihata. Turayihata neza neza. Ukareba yuko uyihase neza, nta kibazo na kimwe gisigaye cy'akanda na gato, gusa ukadukuramo. Tuyisoza kuyihata, tugenda dukuramo n'utu twisho dusa ukuntu, ukadukuramo, ikaba isukuye neza cyane. Uri kubibona ukuntu imeze. Niturangiza, urabona inanasi twayirangije, ubwo tugiye gukurikizaho gutegura imineke. Turakoresha imineke 2, dukatagure kuba misheri, imineke mwiza cyane uhumura kubi. Inanasi tugiye kuyikatagura, inanasi nayo turayikatamo dutoya. Urabona imineke twayiteguye, inanasi twaziteguye, ubu tugiye gukoresha ikinyomoro, tugiye kugikata nacyo neza. Turakatamo kabiri kabiri, uraho umutwe ugakata kabiri kabiri gutya. Ubwo niturangiza kubikata, tugiye gufata akayiko dukuremo gutya, tugikuremo neza, tugikuremo. Rwose kugeza tubisoje. Muri kubona ko imbuto zose tumaze kuzitegura. Ubu ngubu ikintu kigiye gukurikiraho, tugiye gufata blender, dufate inanasi dushyire muri blender, tuyisye. Turashyiramo inanasi, dushyiremo utuzi dukeya, hari abantu bayikunda bashyizemo n'agasukari, ariko ndayikora njye ari umwimerere. Hari abashyiramo agasukari gake, hari abashyiramo ubuki, hari uwaba yashyiramo na ka vanilla, ariko turayikoresha ari umwimerere. Tugiye gupfundikira, ubundi tuyikarage. Turakoresha iminota, turakoresha amasegonda. Turahita gufungura. Murabona ko jus y'inanasi, igice cy'inanasi twakoresheje yabonetse. Ntago bitinda. Tugiye kuyikuramo, niturangiza tuyishyire mu kintu, tuyisuke. Turangiza tugiye koza iyi blender, tuyikorere isuku kugira ngo dukoreremo n'ikinyomoro. Tugiye gukurikizaho n'ubundi, maze kuyikorera isuku, tugiye gukurikizaho ikinyomoro, turagishyiramo cyose, dushyiremo n'utuzi dukeya. Ikinyomoro turakiburendinga amasegonda 45, ntabwo umunota ugeramo. Amasegonda uhita uburendinga iminota, nta munota, ni amasegonda, amasegonda rwose, amasegonda 45 aba ahagije. Muri kubibona, ikinyomoro turakiburendinze amasegonda 45, ubwo nacyo tugiye kugikura. Ikinyomoro tuhita tukiyungurura mu kayunguruzo keza. Urakiyungurura ukareba ko imbuto zose zishira zijya hejuru, kuko uragisya ku buryo imbuto ntacyo ziri bwangirize. Ukayungurura umutobe wose, ukongera uko ugenda wongera uyungurura. Murabibona ko imbuto zasigaye hejuru zose twarangije kuyungurura. Ubu tugiye kuyungurura n'inanasi twakoze. Ubu tugiye kuyungurura na ya nanasi, tuyungurure. Tuyungurure neza. Umutobe wayo. Ngahingurire neza. Kari guhumura disi cyane. Murabona ikinyomoro twagisoje, inanasi twayisoje. Ubu ngubu tugiye gukora iki? Tugiye gufata imineke twakase ibiri, tuyishyire muri blender yose. Tugiye gufata inanasi twayunguruye, tuyisuke muri blender. Tuyisukemo yose. Tugiye gufata ikinyomoro twakoze, turabanza amata. Tugiye gufata ya mata 500 mililitiro, tuzisukemo. Tuzisukemo. Ubundi noneho tugiye gufata na cya kinyomoro, nacyo tukivange byose. Tugiye kugira ute? Tugiye kuyiblendinga, tugiye kongera tubisye, nibyo bita red smoothie. Reka tubisye turebe icyo bitanga. Tugiye kubiblendinga, blendinge uburyo birivanga byose. Twayisoje, ubu tugiye kuyiyungurura. Tuyiyungurure umubona ukuntu gasa neza cyane, hari guhumura koko. Murakoze cyane abo twari kumwe mu gikorwa cyo gukora juice yacu. Murabibona igikorwa cyageze ku musozo. Ubu tugeze igihe cyo kunywa, twumva ukuntu bimeze neza. Uri mu rugo wese wabonye akanya ko kuruhuka yakora jus yiyicariye mu rugo, agakora jus imeze utya. Ni jus iryoshye cyane, ni nziza cyane ku bana, ku bantu bakuru. Reka murakoze cyane abo twari kumwe mu gikorwa cyo gukora juice yacu. Murabibona igikorwa cyageze ku musozo. Ubu tugeze igihe cyo kunywa, twumva ukuntu bimeze neza. Uri mu rugo wese wabonye akanya ko kuruhuka yakora jus yiyicariye mu rugo, agakora jus imeze utya. Ni jus iryoshye cyane, ni nziza cyane ku bana, ku bantu bakuru. Reka tunywe twumve. Abagiye gutembera rero namwe ni ugushyira mu gikombe, ubundi tukagenda turi kwinywera ku kajus k'umwimerere karyoshye kubi, tugapfundikira, ubundi tukagenda turi kunywa akajus. Murakoze cyane rero, mwari kumwe na Clemence nk'ibisanzwe. Tuzabana muri videwo ikurikira. Mukore comment na subscribe na share, muzatubwira ikindi kintu mwifuza ko twabakorera. Ndabakunda cyane abakunzi banjye, ndabishimira buri munsi. Mu makuraje y'ibyo nkora, mukambwira ngo nkomereze aho, nanjye ndabakunda. Dukomeze tugire ibihe byiza.